Yego mwana, zombi. Ariko se mwana wewe, ko umuntu aba yagutegereje mwana akakubura, ubu koko uri kureba uyu munsi burira natakubonye koko mwana, uzi ukuntu koko mwana ubu naba gufite inkuru zishyushye. Ahubwo se ahubwo uri hehe mwana ngo tutiringe mwana? Nagutegereje handi twapanze, nahageze nakubuze. Gira vuba, banguka wana, urahansanga. Ariko mana yanjye, zombi nawe aba yatinze se, ubundi ari hehe mana we? Ndongera muhamagare koko mana yanjye. Ngeze kutamanguka ko ndicara kuko mana yanjye ndiriwe nicaye. Banguka vaho ewana kabisa tu. Uyu munsi nabonye Bingwa yaporodinze akavidewo gashyashya ewana. Uriya mwana ariko aba ari mu kazi cyane bya sana. We zombi. Yego Kimwira. Yamwiragurika wa masewe Kimwira ni bene wanyu. Ishyano bwa rwose, maze iminsi nkukumbuye cyane. Ngakumbugwe n'iminsi. Ariko hadi buriya nsigaye mbona uri Kimwira wuzuye neza. Mana yanjye, Kimwira na bene wanyu. Mpamagarira icyo wambwiye, mpamagarira icyo wambwiye. Nyine ndagira ngo uze tube twotesha amabyano kuri aka gasima mwana. Kotesha akabi k'ingurube cyawo, botesha wotesha. Nge nimba nkubwiye ibintu jya ubyumva, mbwira unyanure kuri rino zuba. Ariko se uri kureba agahanga kawe kayaza ari icyo kaba? None uragira kayaga nk'irindazi rya turuwasi. Nyine kane kakayaga wana, nawe wagasize amavuta erega wagakotoje. Ndambwira nge. Nyine mwana, urabona nyine muri iyi minsi tuzi twarabuze, hari n'ukuntu usanga abaniga agenda agaca hano na hano gafite ibiceri mwana. Urabona ni akazi mwana, umuntu aba yabuze n'irindazi ujya kurya ikintu mwana, hari ukuntu uhita ufata umwana mwana, si mwana ubwo uri umwana mwana. Ibyo rero ibyo. Umva ariko se mwana, weho urabona ejo bundi Korodina. Korodina. Korodina sha, Korodina ejo bundi rero naragiye ngezeyo barambwira igihugu byesita. Byasitare se wahoze kwesitana mwana? Mu mukoki naramukubise icyuya kiraba. Noneho ngewe ejo bundi nagiyeyo gutya, arambwira ati we Makanyaga ajya kunzanira utuzi hano hepfo. Arambwira ati se Korodina, ninjya kukuzanira amazi urame agenda cyangwa se mu gasarenda ngo urisangamo wisanzuye. Inje mba narahacukuye akuya kageze mu kabuno. Kagezemo nuko. Nuko nyine sha naraguhamagaye ngo uje umfashe sha, ndakubura sha. Ngambwira icyo nshakira. Nyine mwana urabona Mbwira. Inzara muri iyi minsi yari irimo itemamara mwana, niyo mpamvu mba nkuhamagaye nyine ngo uze tube None se tugiriye. ubu mana rawudamaza ntabwo ajya ateka? Mana budemaza se sha, wabyoreye mwana sha, mwana we uyu munsi gusa nari nariye agasosi n'ubugari mwana. Ejo bundi madamu Samake yarambwiye rero ngo yagutekera ibiboga. Wo kwaso yarabiteka. Wo kwaso yarabiteka. Cya madamu Samake. Cyo kwaso sasa igahabyara madamu Samake zisa neza. So papa wawe. Madamu Samake. Zimeze neza, zimeze neza. Ese ubundi mwana ko naraburishwe muri uyu muhanda nta n'umuntu uri kuhaca? Buretse rero nkwereke. Urahaca umukimboro ujye kuyica cyangwa hari utuntu tuba twasigaye mu kibuno. Nimba basiga batwita amateza n'ahari. Amatezano. Udufate utujyane ubwire mani nawe udamaze ateke cyane. Ubwo waba wahaze mwana. Oya. Ubu se ubundi zombi mwana, ayo masitori yawe gatajya agarangira. Oya, ntarimo ngaho, reka njye nkubwire, urikumva? Ngewe tugiye gutegereza abantu bazana amafaranga byagira uteze imbizi. Ehe, ubwo abantu ntibazi. Wambara tumufate nimba twakora ibi sinzi ibyo nyine ibyo turakora nyine nibaza natwe tubikora. Ariko se uri kureba inzara y'iyi minsi umuntu azayitezwa n'iki? Ego sha, ngaho tugende. Tujye hese ubwo ko twari kwicara hano tugategereza bamanuka ducakira inuri? Nari ngiye kujya. Kuryama akajyamirishwe n'ibinyobwa mwana, reka tube dutegereje mwana, wasanga n'amaniga kagiye kamanuka. Tubategereze ntari. Ntaribazo, ahubwo bunyarukiye YouTube urebe agakomedi nashyizeho uyu munsi bita Makanyaga kuri Empire. Ntabwo ngiye njyambi cyangwa. Ntabwo ujya ubijagamo ariko nyine wagira ko areba Oya, mwana. oya. Noneho cyuno hariya none arimo arakora imiti nta mu Rwanda. Icyunu zitangurira telefone yawe. Oya narenga, reka dutegereze oje makambe nirebera bi. Spot Music. Makanyaga n'akaswingingi sha. Naho se ubundi zombi. Voka y'imbwa burya ngo imanuka ihiye. Umva nyine. Were kwirukira amafaranga wacinuwe. Oya, Umva, ariko urabona umujama ataye amafaranga menshi. Reka ngende nyazane, ndaje zane. Noneho nuko rero tuhite tuyagabana. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uwizera umwana w'umuntu Umva ariko akasabwa nanjye ntabwo nyizera biriya binote ni byinshi. Dore aragarutse we. Umva nyine, umva ariko cyo garuka. Nagaragaruka iki cana ushobora kuririra twishi n'uducyaro ufite ukatubura, musore. Nyine nibyo ndi kukubwira. Reba reba ko note rusa nk'inyama y'umutoko, mana. Yego. Mana, umva nyine. Nshaka kunyara, umva ariko. Gazanyare, gazanyare. Umva ariko ako naya ako mwana ako se mwana mana yajyana, ariko nanjye phone nayo ndagu telefone, yego sha. Nawe se zana hano ngatuya tukagabana, tuzana shana. Oya ma. Kibuno. Salama, man. Ni fresh kabisa. Sha, muri ino minsi Makanyaga ari guca ibintu kuri YouTube. Makanyaga. Umva do, nawe urebe do, nawe urebere do. Ndabibona cyane. Do. Zino ni video ze zose, man. Ngo Dore. Views 70,000 ingahe? Ntabwo ndi kubireba neza. 70,000 wewe. Subizamo turebe, ntabwo ndebye neza. Iyi video ko nzi ko twayikinanye nkaba nari kwibonamo ze, bimeze bite? Ntari kwibonamo se, man? Video barazikatinga, wasanga nyine ako gasura kawe Barazikata. gasa nk'ak'inkende yari agakasemo wakintu. Barazikatinga, gukatinga njye sinzi ko ubwo nzi ko ari ugukina, ko nta nyanzuro se twazikinishije. Nta nyenjoro. Ntazo twazikinishije. Ikoranabuhanga niryo riri. Ikoranabuhanga ubwo ikoranabuswa se ryo ntaribaho? Ikoranabuswa se? Ikoranabuswa byo ntabwo ndabikorera ubushakashatsi, man. Niba utari wabikora. Ariko gusa nyine nawe ikintu nagushishikariza, nimba uzi yuko ufite smartphone, kumva, nyarukira kuri YouTube, kumva, searchinge Makanyaga Comedy, maze ubundi utunyarukiraho urebe, man. Ntaribi, kankomeza akazi kanjye. Sawa nyine, turi kumwe, bro. Ntaribi icyuntu, ntaribi. Ntaribi. Amakanya. Garuka hano tugagabanaga amafaranga, mwana. Amafaranga nkayo yego, njye bitewe n'ukuntu nigeretse mu bisuro hariya hepfo, nta kintu, nta bintu byinshi Ariko ni byiza, man, ibifaranga, mana we. Makanyaga natwaye igare ku mana. Reka nkubarire. Ororororo, ndi kumva umubiri wose nashije yo. Reka nyine, reka nkubarire. 500 Byanjye. Ya so 200. Makanyaga. Oh, tuzasubira namwe nyine, nakundi. Ntabwo uheruka kwa porodinga se? Kwa porodinga se. Ngire. Nugera mu rugo, ewana, irungu yahise rishyira kuri Makanyaga Empire. Ewana, sureba amayesenyisa ngo ni uragize ngo ni igicucu. Amayesenyisa ajyana 200, Kweto amuha 1000. Noneho ubwo ngubwo nanjye ariko urira twishi n'uducyaro ufite ukatubura, ndababwira ngo reka tugagabane, aranga. Nanjye shashi imise ngira shashi ebyiri, nta kibazo sha. N'ikindi gihe we kasoki kanitahe.